ukeneye kwamamaza kuri iyi channel hamagara 0786655524. Yose reka ngushimire, nizere ko umeze neza kandi aho uherereye hose uzigire amahirwe n'imigisha biva ku Mana. Akumutu wa none rero twabateguriye icyegeranyo cyangwa se ibintu bivuga ku byinshi utaruzi ku mubiri w'abakobwa cyangwa se w'igitsina gore. Nta kindi uyu munsi twabateguriye ni icyegeranyo kivuga ku mabuno y'abakobwa cyangwa se y'abadamu. Iyi ni Ivugango TV, nkwibutse gukora subscribe. Ubusanzwe amabuno y'abagore n'abakobwa ari mu bice byabo bikurura abagabo cyane nk'uko abahanga babivuga. Gusa nanone ntibagarukira aho gusa kuko aya mabuno ahari n'ikindi avuze ku buzima bwabo. Ubushakashatsi bwavuye muri kaminuza imwe muri Oxford bugaragaza ko amabuno manini asobanuye ubuhanga ndetse n'ubuzima bwiza. Mu gihe mu myaka yashize benshi babonaga umuntu ufite amabuno manini bakamubonamo ubwiza budasanzwe. Uyu munsi wa none niyo umugore cyangwa umukobwa yaba ari mubi ate ariko afite amabuno manini bimuha amahirwe yo kugaragara nk'umwiza imbere ya buri wese. Ubushakashatsi bwavuzwe haruguru bwakorewe ku bagore 1600 bafite amabuno manini n'amato ariko bwaje gusanga ba bandi bafite amabuno manini bafite ubudahangarwa bwo kudapfa gufatwa n'izindi ndwara zikarande kandi ubwenge bwabo bwisumbuyeho cyane kurusha ubwa ba bandi badafite amabuno manini. Ngo mu bigaragara byemejwe ko abagore bafite amabuno manini bagira ikigero cya cholesterol na glucose kiri hasi cyane, hanyuma bakagira omega 3 iri hejuru ituma babasha gutekereza byihuse ndetse ikabasha gutuma badahura na za ndwara ziri karande zirimo n'iz'umutima. Dr. Konstantinos, umwe mu bari bahagarariye ubu bushakashatsi, avuga ko nubwo mbere abantu bakundaga abakobwa bananutse cyane ndetse akaba aribo batoranywamo nk'abahagarariye abandi mu buranga, ariko ngo uko iminsi izagenda iza uzasanga aba bakobwa batakitabwaho ahubwo ba bandi bifitiye ibinure binabahesha kugira amabuno manini aribo bazaba bagezweho kuko baba bazwiho no kugira ubuzima bwiza. Gusa nanone asoza avuga ko abantu badafite ayo mabuno manini badakwiye guhabwa kato kuko nabo barimo abanyabwenge ariko nanone aya ni amahirwe akomeye kuri ba bandi bayafite kuko uretse kuba abanyabwenge ngo baba bifitiye n'ubuzima buzira umuze. Ayo nguko ibyo ni bimwe bivugwa na Dr. Konstantinos, umwe mu bari bahagarariye ubu bushakashatsi bwakozwe bivugwa ku mabuno y'abadamu cyangwa se abakobwa. Ngayo nguko murabimwumva mwebwe bakobwa mubwirwa bategarugori bacu. Reka mwibutse ko iyi ari ITV Rwanda cyangwa se Ivugango TV. Ciao ciao. Subscribe. Mukore subscribe and share. Mukore subscribe and share.